Igabe wa mwana. Sha, nuko byagenze. Umwana w'imyaka 3. Biteye agahinda. Ntabwo azabikira. Ajya amafungo ati. Niyo komanda kiraniye ku kigo. Kiraniye rwose. Mbega ishyano. Mwiriwe. Yo neza. Amakuru yanyu? Ni meza. Simwamye ibyabaye? Reka da. Urabusha urebye ko nta n'igikombe sha. Nyine. Sasa rero, uyu ni wa muhungu Gabi. Gabi ndi kumureba. Umujyanye. Nabivuga. Reka muri nabonye nta nta polisi. Ntabwo mbizi. Twe bamujyanye. Cyangwa ni ribi. Birashoboka. Simbizi niba ari. Ariko duhura na ruguru we bamujyana. Gafashe umwana we ku ngufu. Ubunya yihise. Aya numvise abantu babivuga, simbizi. Niba ari byo. Ntabwo nzi amakuru neza. Ariko birashoboka. Kuko uriya muhungu nanjye ukuntu mubona, bishoboka ko byaba ari byo. Yo neza. Muzi inkuru mwe mwavugaga ngo Gabi we ukora umwana mwiza muri karitsiye, muzi ibintu byabaye? Ntabivuga. Ntabivuze ariko. Muzi ibintu byabaye? Ntabivuze. Gabi bamufunze. Inguru bayinoma. Ni impamo, Gabi bamufunze. Nta namubonye nabi. Ariko ngiye kuba ndakeka ko ari ibihuha. Bakavuga ngo Ntabwo ari ibihuha yewe. Ya. Ni izina bamufunze. Ubu Kandi tuvugane urabizi n'umurenge. neza, njyewe ndabizi neza, nabibonye. Si ishyano muri karitsiye. Twari tuzi ko ari inkuru. Ntabwo ari Naho inkuru kumbi ni uko byagenze. Byabaye, mubyizere neza neza byabaye. Ahubwo ni ugutangira kumugemurira. Ese we. Ariko rero nimba inkuru ari impamo koko, Ni igitangaza. yazize rwose, ariko ziri ukuri. Si umwana, ariko ni umwana mwiza. 3 koko. Ubu ari ku murenge. Ariko niwe wavugaga ngo ni umwana mwiza, ngo ni icyitegererezo cyo muri karitsiye. Niko nari muzi ngiye. Ibi bintu koko niyo yabikoze muri sho neza. Ariko we ntabyo. Erega njye nabibonaga. Byagenze gute? Nabibonaga rwose. Ko uriya muhungu ntabwo ari ubwa mbere. Ariko yaritondaga. Iki gikoma harya. Mwiriwe. Mu mwanya wawe kumukino. Ubu ngubu. Ko mwikanze, habaye iki? Ndagufite. Ibiki se kandi? Umwana w'imyaka 3. Wowe. Umwana w'imyaka 3. Amakuru wayakuye? Twe wabizanye. Njyewe nanjye numvise nawe babivuga ku muhanda. Njyewe rwose. Gabi, tugende, namwe nabashoboye. Jewe singenda rwose, ibibazo byanjye bidakemutse. Ntabwo ngenda rwose. Oya, humura humura, ndumva ibibazo byawe natwe ukuntu bimeze. Wowe tugende, tuzatuza kubikemura. Jewe ndagiye, ariko ibibazo byanjye rwose Humura, ubyinjiremo ibyawe rwose. tuzakubikemura, tubanze tujye gukemura Nta kibazo rwose. Tugende. Karibu Umusaza. karibu, Karibu. Umusaza. Wowe powe Shaka ameza aho ngaho manu ndi mukira tumeze nabi. Uranywa kahise kiriya? Shaka Castro bana. Kandi Kahari. kabisa. Kamwe kameze neza rwose. Ako ngako. Rwose kamwe kameze neza. Inashyuta nayicometse. Ino radiyo uziko ishyo wagira ngo bayiteka. Umva, ubwo wowe dukubita avanse. Gashyuhire ku nkoni. No kuri ntabwo nyiguze ejo bundi. Sorry, sorry. Rero dukubita avanse y'5,000 aho ngaho. Kiriya, ubuse ni aya ngaya n'ibintu byose nguhaye?